Ego urabona bibiliya yanditswe mu marenga kandi bibiliya yane nkuko urabona amahanga menshi cyangwa se ibihugu byinshi ntago babasha gusobanukirwa icyanditswe nkuko cyandi icyanditswe mu cyanditswe ukabona uko umuntu bisomye niko abitwaye yego uko byanditse ntago ariko bisobanura nuko uvuga ngo ni nayo mpamvu abantu benshi byarabacangaga ni nayo mpamvu na Danieli nawe yari arimo kujijinganya ari murunga bangabo marayika aramubwira ati nje kugusobanurira icyanditswe mu cyanditswe yego na Danieli ntago yabisobanukirwaga Danieli yarabisomaga bikamucanga Danieli yabonaga inzozi zikamucanga ariko ntabashe gusobanukirwa nuko marayika aramanuka aramubwira ati njyewe nzanywe no kugusobanurira icyanditswe mu cyanditswe yego nyine n'abafarisayo n'abigisha koro n'abasadukayo n'abanyamategeko nabo byarabacangaga nuko Yesu arabitegereza arababwira ati musoma iki mu mategeko ya Mose Yesu arababwira ati musoma iki mu byanditswe iyi nyuguti isobanurwa iki abafarisayo batangira kujujura n'abasadukayo n'abigisha koro Yesu arababwira ati mwarahabye mwabafarisayo mwe mwarahabye kuko mutazi byanditswe musoma iki mu mategeko ya Mose ni ukuvuga ngo abenshi uko babisomye niko babitwara ariko uba wibeshye cyane urabona nk'ibi byanditswe basoma hano mu byahishuwe uhereye ku gice cya 12 iyo bavuga ikiyoka cyateje intambara mu ijuru ubundi kiyoka ni satani waciwe mu ijuru ubundi kera yitwaga umutwara mucyo umutwara mucyo rushoferi yabaye satani ari uko ageze ku isi ubundi mbere akiri mu ijuru yitwaga umutwara mucyo intambara rero zatangiriye mu ijuru iyo bavuga ikiyoka babavuga satani ariho abamarayika barwanaga na satani satana akamanukana na kimwe cya gatatu cy'abamarayika akaza ku isi agategeka ni nayo mpamvu Yesu yavuze ngo umurezi wanyu ari we satani umwami w'isi ari we satani kuko satana kimanuka kiva mu ijuru yahise aba umwami w'isi reka dukomeze rero dusobanurira abantu muri bimwe bitabasha gusobanukirwa neza babashe kubisobanukirwa iyo bavuga ikiyoka babavuga satani okay reka rero dukomeze hano ibyahishuwe igice cya 13 ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 10 ni imitwe 7 iyo bavuga amahembe 10 baba bavuga abami 10 iyo bavuga inyamaswa iva mu gitaka baba bavuga reka nsubiremo ni inyamaswa iva mu nyanja ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja iyi nyamaswa iva mu nyanja rero baba bavuga ya kiriza gatulika baba bavuga ubutaliyani no kuvuga ngo ngiye kubona mbona inyamaswa bibiliya yivuga inyamaswa ivuga ubutegetsi noneho ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja iyo bavuga inyanja baba bavuga amoko menshi baba bavuga indimi nyinshi baba bavuga abantu benshi amoko menshi indimi zitandukanye iyo bavuga inyanja baba bavuga amoko menshi indimi zitandukanye imiryango myinshi iyo bavuga inyamaswa baba bavuga ubutegetsi ni nayo mpamvu ngira ngo mbashe kugusobanurira icyanditswe mu cyanditswe kuko havugwa inyamaswa abari ubutegetsi reka dukomeze iyo nyamanswa ifite amahembe 10 amahembe 10 rero baba bavuga abami 10 imitwe ifite amahembe 10 ni imitwe 7 iyi mitwe 7 ni inshuti za Roma ni inshuti ziba hafi na Roma zikorana na Roma anyirisitu n'ubutegetsi n'ubutegetsi bw'abami yo bavuga imitwe 7 n'abami 7 reka dukomeze rero hano ukomeje ku mahembe yayo hari hariho ibisigo 10 no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana
kadukomeza umurongo wa kabiri. Iyo nyamanswa nabonye yasaga ni ingwe, amajanja yayo yasaga na aya aroko, akanwa kayo kasaga na aki intare, cya kiyoka kiha imbaraga zacyo ni intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. No kuvuga ngo iyi nyamanswa yazamutse iva mu nyanja ariyo Roma nyirisitu. Iyi nyamanswa yazamutse iva mu nyanja ihabwa ubutware na cya kiyoka. Wibuke ko cya kiyoka kubera ko cyaciwe mu ijuru cyahise kimanuka kigera ku isi, gihabwa ubutware gitegeka isi. Noneho rero iki kiyoka cyeguriye iyi nyamanswa yavuye mu nyanja, cyeguriye ubutware n'ubushobozi, kiyihaye ubutegetsi bwacyo. Iki kiyoka urumva n'ubutware buhererekanya, ubutware bwari bufite iyi si yose yayoborwaga n'ikiyoka. Noneho iyi si yose yayoborwaga n'ikiyoka, iki kiyoka gihise giha ubutware ya nyamaswa yavuye mu nyanja. Ni ukuvuga ngo iyi nyamaswa yavuye mu nyanja nayo ihise iyobora isi yose. Reka dukomeze umurongo wa gatatu. Nuko mbona umwe mu mitwe yacyo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira, abari mu isi yose bakurikira iyo nyamanswa bayitangarira. Ni ukuvuga ngo iyo bavuga uruguma, iyi nyamaswa yakomeretse uruguma rwica, iyi nyamaswa yakomeretse uruguma rwica, igihe iyi nyamaswa ikomereka ndagira ngo mbibutse, ni igihe abasirikari b'Abafaransa binjiraga hariya i Roma mu Butaliyani hari ifatikani kwa papa, bagafata umupapa bakamuboha bakamujyana bakamwicira mu Bufaransa. Igihe rero uyu mupapa bamubohaga bakamwicira mu Bufaransa, nibwo iyi nyamaswa yari ikomeretse uruguma rwica. Iyi nyamaswa yakomeretse uruguma rwica, ni Abafaransa nibo bakomerekeje iyi nyamaswa, kuko baragiye binjira hari ifatikani hariya kwa Roma, hari i Roma mu Butaliyani, barafata umupapa baramunyaga barahasenya, bajyana uyu mupapa bamwicira mu Bufaransa, nibwo iyi nyamaswa yari ikomeretse uruguma rwica. Noneho iyo bavuga ngo urwo ruguma rurakira, uru ruguma rwakije ejo bundi muri uriya mwaka ushize, igihe amadini yose ya Pantekote cyangwa se amadini yose ya giprotestanti cyangwa se amadini yose yo ku isi, igihe yihuzaga na Roma nyirisitu, igihe amadini yose yayoborerwaga hamwe, igihe amadini yose yasinyaga mu rugaga agasinya yuko agiye kuyoborwa na papa, nibwo uru ruguma rwakize. Reka ngusubiriremo aka kantu kugira ngo ugasobanukirwe. Hano haravuga ngo iyo nyamanswa ikira uruguma, uruguma rwayo rurakira, uruguma rwakize igihe amadini yose yo ku isi yihuzaga akayoborwa na papa. Murabiko kuri uyu mwaka washize papa yahuje amadini yose basinya mu rugaga yuko amadini agomba gukorera hamwe, agategekirwa hamwe, kandi amadini akayoborwa n'umuntu umwe ariwe papa. Igihe rero basinyaga amasezerano mu rugaga ejo bundi mwarabibonye ku mateleviziyo, nibwo iyi nyamaswa yari ikiza uruguma rwica. Ni nayo mpamvu hahise hasohoka itangazo rivuga ngo ya nyamaswa yari yarakomeretse uruguma rwayo rwakize, kuko amadini yose yihuje na Kiliziya Gatolika, ubu amadini yose ayoborwa na papa. Uruguma rero rw'iyi nyamanswa rwahise rukira. Ubwo rero umenye ukuntu uru ruguma rwakize n'ubuyo inyamaswa yakize uruguma rwica. Amadini rero akimara kwihuza na Roma nyirisitu, amadini yose akimara guhurira mu rugaga agasinya kagiye gukorera hamwe, uru ruguma rw'inyamaswa rwahise rukira. Umurongo wa kane, turi mu byahishuwe igice cya 13, tugeze ku murongo wa kane. Baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamanswa ubutware bwacyo. Baramya ni iyo nyamanswa bati ninde uhwanye ni iyi nyamanswa, kandi ninde ubasha kuyirwanya. Iyi nyamanswa nyine nta muntu wayirwanya, kuko niyobora ifaranga rimwe, niyobora isoko rimwe, niyobora ubukungu bwo
mu isi, niyobora ibijyanye n'inkingo, niyobora ibijyanye n'ifeza n'izahabu, amadiyama, niyifite ubukire bukomeye cyane ku isi. Nushaka kubireba ubirebe mu byahishuwe igice cya 17, urebe ukuntu Roma ari ifite amadiyama, amazahabu, iyoboye amasoko yose, iyoboye ubukungu bwose, iyoboye abacuruzi, iyoboye n'abakire bose bo ku isi. Ubirebe mu byahishuwe igice cya 17 urabisangamo. Tugeze ku murongo wa 5, ihabwa akanwa kavuga ibikomeye ni ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imare amezi 42. Ngihabwa akanwa ko gutuka Imana, ni ukuvuga ngo ihabwa akanwa kavuga ibikomeye ni ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imare amezi 42. Ni ukuvuga ngo iyi nyamaswa yahawe igihe cyo gukora, kandi koko murabizi agishoni purani ya Roma, agishoni purani ni y'imyaka 7. Ni ukuvuga ngo ubundi imyaka 7 bafite ya agishoni purani ni naho aya mezi, ni naho iyi minsi izarangirira. Ni ukuvuga ngo bamwe bavuga yuko mu mwaka w'ibihumbi 2027 aribwo agishoni purani y'iyi nyamaswa izabirangiye. Noneho tukima imyaka 1000 muri Yerusalemu, nk'uko biri mu byahishuwe igice cya 20, ngo tuzahita twima imyaka 1000 muri Yerusalemu. Ariko abahanga bazi gusobanura bavuga yuko mu mwaka w'ibihumbi 2031 aribwo tuzima imyaka 1000 muri Yerusalemu, nk'uko biri mu byahishuwe igice cya 20. Ihabwa akanwa kavuga ibikomeye ni ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imare amezi 42. Abenshi bakavanga aya mezi azarangira mu mwaka w'ibihumbi 2027, abandi bahanga nanone bakavuga bati bitarenze mu mwaka w'ibihumbi 2031 nibwo aya mezi azabarangiye. Mbo bitarenze mu mwaka w'ibihumbi 2031 ngo nibwo aya mezi azabarangiye. Umurongo wa 6, ibumbura akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo ni ihema ryayo na aba nababa mu ijuru. Okay, turi mu byahishuwe igice cya 13 umurongo, tugeze ku murongo wa 7. Ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 7, ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose na amoko yose ni indimi zose na amahanga yose. Murongo wa 8, abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo, mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'Imana watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Reka nsubire mu uyu murongo wa 8, abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi, uwo azayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo, iyo nyamaswa azayiramya. Umurongo wa 9, ufite ugutwi niyumve. Umurongo wa 10, nihagira ujyanwaho abandi ho iminyago, nawe ubwe azajyanwaho umunyago, kandi uwicisha abandi inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota. Aho niho kwihangana kwa abera kuri no kwizera kwabo. Okay, reka dukomeze ku nyamaswa rero yazamutse iva mu gitaka. Ya miti yabonetse kuva muri Nigeria, iyi miti wayisanga hano mu mujyi wa Kigali. Tubafitiye umuti uvura kanseri na diabete, umuti w'amavangingo ducimye ku badamu, tuvura ubugumba n'uburemba, umuti w'ubucuruzi, umuti w'urukundo, umuti ugaruye ibyibwe, dutanga uruhereko, umuti wo gutera akabariro ku bagabo, tubafitiye umuti ukuza igitsina, dutanga umuti ugahurwa kwikinisha, tubafitiye umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga, tubafitiye umuti usiga ku gitsina kikaba kinini, tuvura amarozi y'amoko yose, amaryano, amategano n'amahuherano. Twatanze promosiyo ku mafaranga 10,000 gusa, gisuzumiro ugacyura n'umuti. Nimero zacu
ni 0795 56 31 31 cyangwa se 0783 98 18 428 cyangwa se 0753 52 11 96 9. Nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo yari ifite amahembe abiri nka y'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka. Iyo bavuga ngo nka y'umwana w'intama, iba yiyitiriye Yesu, kuko iyo bavuga umwana w'intama baba bavuga Yesu. Iyo bavuga ikiyoka baba bavuga Satani, baba bavuga rushoferi umutwara mucyo ariwe Satani. Ariko urebye hano ku murongo wa 11 turi mu byahishuwe igice cya 13, nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo bavuga inyamaswa izamuka iva mu butaka, baba bavuga Amerika, baba bavuga umubumbe wa baba bavuga Amerika. Ibuke yuko Amerika ariyo uriya mugabane wa Amerika uvumbuwe vuba. Wibuke yuko Abayuda mu ntambara y'isi, bano bisereri cyangwa se Abayuda mu ntambara y'isi, Abayuda barabarwagije cyane, Abayuda barahunga. Ubwo Abayuda bahungaga rero bakagenda mu bwato, bakamanuka bagenda mu nyanja, baje kuvumbura umugabane wa Amerika. Buriya Amerika, uriya mugabane wa Amerika uvumbuwe vuba, wavumbuwe n'Abayuda. Rero nibo bavumbuye uyu mubumbe mu ntambara y'isi. Ubwo aba Bayuda bahungaga bari mu bwato, bamanuka bagenda mu nyanja, baza kubona ahantu hari akarwa keza, baza kubona umubumbe mwiza, barahashima cyane. Buri Amerika no mugabane uvumbuwe vuba. Ni nayo mpamvu hano iyo batubwira iyi nyamaswa yazamutse iva mu butaka, niyo Amerika. Iyi Amerika rero yavumbuwe n'Abayuda mu ntambara y'isi. Ni ukuvuga ngo rero abanyandikiraga ku mbuga nkoranyambaga bambaza bati, se iyi nyamaswa yazamutse iva mu butaka ni iyihe? Iyo bavuga inyamaswa ujye usobanukirwa. Iyo bavuga inyamaswa baba bavuga ubutegetsi. Iyo bavuga inyamaswa yazamutse iva mu gitaka, baba bavuga ubutegetsi bwa Amerika, kuko Amerika niyo nyamaswa yazamutse iva mu butaka. Mu byanditswe byinshi nagiye mbasobanura yuko inyamaswa ivuga ubutegetsi. Iyi nyamaswa rero yazamutse iva mu gitaka ni Amerika. Reka rero dukomeze murongo wa 12. Itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere. Mu maso yayo ihatira isi na abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakomeretse uruguma rwica. Iyo bavuga ngo ihabwa ubutware na ya nyamaswa ya mbere, ya nyamaswa ya mbere, wibuke yuko iyo bavuga inyamaswa ya mbere baba bavuga cya kiyoka cyaciwe mu ijuru aricyo Satani. Inyamaswa ya kabiri baba bavuga inyamaswa yazamutse iva mu nyanja ariyo Roma nyereseto. Iyo nyamaswa yazamutse iva mu nyanja rero iha ubutware iyi nyamaswa yazamutse iva mu gitaka ariyo Amerika. Ni ukuvuga ngo n'ububasha nyine bwagiye buhe bugenda buhererekanya. Niyo mpamvu n'ububasha butegekera hamwe. Aho inyamaswa ya mbere, aho inyamaswa ya mbere y'ikiyoka, akaba ni inyamaswa ya kabiri ya nyamaswa yazamutse iva mu nyanja, akaba ni inyamaswa yazamutse iva mu gitaka, byose bitegekerwa hamwe. Nk'uko Daniyeli yabivuze mu gice cya kabiri cya Daniyeli, Daniyeli yavuze ati, ubwo bwami bw'amano y'ibyuma n'ibumba ni ubwami butegekera hamwe, ni ubwami bwivanze. Hano tubona Roma nyirisitu ariyo ya nyamaswa yazamutse iva mu gitaka itegekana n'iyi nyamaswa yazamutse. Tubona Roma nyiriseta ariyo nyamaswa yazamutse iva mu nyanja. Ya nyamaswa yazamutse iva mu nyanja ni Roma nyirisitu. Aho itegekana n'iyi nyamaswa yazamutse iva mu gitaka ari Amerika. Kuko Amerika niyo nyamaswa yazamutse iva mu gitaka. Bategekera hamwe, ari ubutegetsi bumwe butegekerwa hamwe. Ni nabwo rya jambo Daniyeli yavuze muri Daniyeli igice cya kabiri, ubwami bw'amano y'ibyuma n'ibumba ni bwo ubu bwami nyine bwivanze nyine bugategekera hamwe. Ari ugasanga inyamaswa cya kiyoka cyaciwe mu ijuru gihaye ubutware ya nyamaswa yavuye mu gitaka, yavuye mu nyanja. Ni ukuvuga ngo aba ari ubutware butegekera hamwe. Ugasanga ubu butware bw'iki kiyoka cyaciwe
cyaciwe mu ijuru ari cyo Satani gitegekera hamwe n'iyi nyamaswa yavuye mu nyanja gitegekera hamwe n'iyi nyamaswa yavuye mu gitaka n'ubwami rero ubw'amano y'ibyuma nibumba Daniyeli yasobanuye n'ubwami burimo gutegekera hamwe n'ubwami burimo gutegeka isi yose kandi ubu bwami nibwo Yesu Kristo agiye gukuraho hakabaho ubwami bwa Yesu Kristo ubwami bw'amahoro buzategeka iteka ryose reka dukomeze umurongo twe tugeze ku murongo wa 12 itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo ihatira isi na abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe kandi ikora ibimenyetso som bikomeye imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu iyo besha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukora imbere ya yanyamaswa ibabwira kuramya igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota no kuvuga ngo imanura umuriro mu ijuru ikora ibitangaza kandi koko ikora ibitangaza bikomeye kugira ngo abantu bo mu isi bayizire kandi hatira abatuye isi bose yuko bagomba kuramya ya nyamaswa ya mbere yakomeretse uruguma rwica no kuvuga ngo inyamaswa yavuye mu butaka itegeka bari mu isi yuko bagomba gukurikiza amategeko ya ya nyamaswa yavuye mu nyanja. Ni nyamaswa yavuye mu nyanja ni Roma nyirisito. Iyi nyamaswa yavuye mu gitaka ni Amerika. Ni ukuvuga ngo bose bategekera hamwe kandi nibo bayoboye isi mu bijyanye n'ubukungu intambara amahoro bose ibisabwa byose byo ku isi nibo babiyoboye yaba ibijyanye n'ubuganga ibijyanye n'ibiribwa ibijyanye n'ubukire n'ubukungu biyobowe n'iyi nyamaswa yavuye mu gitaka n'iyi nyamaswa yavuye mu nyanja nibo babiyoboye rero kandi iyi nyamaswa yavuye mu gitaka ihatira bari mu isi yuko bagomba kuramya ya nyamaswa yavuye hehe yavuye mu nyanja no kuvuga ngo n'ubutware cyangwa se n'ubwami bw'amano y'ibyuma nibumba nibwo rero ubu bwami turimo abavugaga ati se ubwami bw'amano y'ibyuma nibumba buboneka muri Daniyeli igice cya kabiri ubwo bwami buri hehe n'ubu bwami rero turiho n'ubu bwami rero buyobowe n'iyi nyamaswa yavuye mu nyanja. Okay, turi mu byahishuwe igice cya 13 tugeze ku murongo wa 15 ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi ikicishe abatakiramya bose itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'abo umudendezo n'abi imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga no kuvuga ngo iyi nyamaswa ihatira abatuye isi gushyirwaho ikimenyetso mu ruhanga cyangwa se mu kuboko ni ukuvuga ngo mu kuboko kw'iburyo cyangwa mu ruhanga no kuvuga ngo iki kimenyetso cya Antikristo twarangije kugifata ugasanga hari amadini amwe yanyweye inzoga z'ibaburoni agasinda vino z'ibaburoni akajya mu buyobe bagacurika iki cyanditswe ngo bategereje iki kimenyetso kizajya mu kuboko kw'iburyo ngo no mu ruhanga ngo baragitegereje ntago bazaza mu ruhanga ngo batereho icyapa nta nubwo bazaza mu kuboko kw'iburyo ngo tereho icyapa kuko uyu mubare twarangije kuwufata ni ukuvuga ngo icyo dutegereje ni ukugaruka kwa Yesu ni ukureba mu kirere tukabona Yesu amanutse ku bicu ibi byanditswe ureba ndimo gusoma byarangije gusohora iki kimenyetso twarangije kugifata ntago ari ikintu bazaza ngo bagushyire mu ruhanga cyangwa bagushyire mu kaboko iki kimenyetso twarangije kugifata. Okay, hari umugenzi wanjye wajyaga unyandikira ku mbuga nkoranyambaga akambwira ati se ko nakunze ibyigisho byawe ati ko nshaka kugutera imunga ko nshaka kuba nashyigikira ubu ivuga butumwa ryawe ati nagushyigikira gute yanyandikiye kuri YouTube no kuvuga ngo ushaka gutera impunga iki kiganiro cyangwa ushaka kunshyigikira ku ivuga butumwa hari nimero wanyohererezaho
wenda nk'amafaranga ushaka kunshyigikira, hari nimero iri muri mobile money ya 0785131054. Ni nimero ya 0785131054. 0785131054 ibaruweho Emmanuel. Ni ukuvuga ngo ushaka kunshyigikira ku bijyanye n'ivugabutumwa cyangwa se ushaka kuntera inkunga kugira ngo ubutumwa bukomeze bukwire ahantu hagiye hatandukanye, yaba mu majwi, mu mashusho. Okay, wakwereza kuri ya nimero iri muri mobile money ibaruweho Emmanuel. Reka dukomeze rero, ngende mbasobanurira icyanditswe mu cyanditswe. Okay, reka tugeze hano. Kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse ufite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Ni ukuvuga ngo hano baravuga ngo kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse ufite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Ufite ikimenyetso cyangwa umubare w'izina ryayo, ni ukuvuga ngo hano hari ibintu bigaragara bibiri. Keretse ni ukuvuga ngo hano kuri uyu murongo turi mu byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 17, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse ufite icyo kimenyetso. Icya mbere, kuba ufite ikimenyetso wemererwa kugura no gutunda no gucuruza, kujya mu birori, kujya mu tubyiniro, kujya mu bubari, kujya mu masitade, kujya hanze, kujya gutembera mu bihugu, keretse ufite icyo kimenyetso cyangwa ikimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo cyangwa umubare w'izina ryayo. Kuba ufite umubare w'izina ryayo cyangwa se ufite iki kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Okay, ni ukuvuga ngo ni ibintu bitatu bikwemerera gutunda, kugurisha, gukora, mbese gukorera mu gihugu. Icya mbere ni ibintu bitatu: kuba ufite ikimenyetso, icyo ni icya mbere, cyangwa izina rya ya nyamaswa, cyangwa kuba ufite izina rya ya nyamaswa, icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, cyangwa umubare w'izina rya ya nyamaswa. Ibyo bintu bitatu rero, ibi bintu bitatu turabifite. Hari amadini menshi agitegereje ngo ibi bintu ngo ategereje kubibona. Ibi byararangiye, ibi bintu bitatu turabifite. Icyo dutegereje ni ukugaruka kwa Yesu. Ibi byose ubona dusoma hano mu byahishuwe byarangije gusohora. Ibi bintu bitatu byose turabifite, yaba iki kimenyetso turagifite, cyangwa izina rya ya nyamaswa, iri zina rya ya nyamaswa turarifite, cyangwa umubare w'izina ryayo, uyu mubare w'izina ryayo nawe turawufite. Ibi bintu bitatu, yaba iki kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa uyu mubare, ibi bintu bitatu turabifite. Icyo dutegereje mu kanya nk'ako guhumbya, dutegereje umwami Yesu kugira ngo azagire gute habeho ijuru rishya n'isi nshya, twime imyaka 1000 muri Yerusalemu. Okay, turi mu byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 18. Umurongo wa 18 rero, hano mu byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 18 haravuga ngo aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge abare umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Ndibuka Maria Mukarusagara Maria we yaravuze ngo uyu mubare 666 ngo ni umubare uri ku ngofero ya papa, ngo ni umubare uri ku nkoni ya papa. Urabizi yuko nyirubutware, urumva, ni ukuvuga ngo abantu benshi babivuga nk'uko bitandukanye, ariko hano hari undi muntu uvuga ngo umubare w'umuntu, ngo ni umubare w'umuntu nyine.
ni nayo mpamvu abantu benshi hano hasaba ubwitonzi bamwe bakavuga ati uyu mubare 666 numvaga Karina avuga ngo uyu mubare 666 ngo nurukingo abandi nabo bakavuga ati uyu mubare 666 ngo numubare w'inyamaswa abandi bati numubare ngo wa papa nga ufite ku ngofero ngo uyu mubare 666 ngo uri ku ngofero ye ngo kandi ukaburi no ku nkoni abandi bakavuga ati uyu mubare 666 ngo numubare wa Amerika ngo kubera ko ariyo nyamaswa yazamutse iva hehe iva mu gitaka bakavuga ngo iyi na Amerika kubera ko hano yo dutangiye ku murongo wa 11 bavuga inyamaswa izamuka iva hehe iva mu gitaka ariko ndagira ngo nkubwize ukuri uyu mubare 666 uyu mubare turawufite uyu mubare turawufite turawugendana kandi turanawukoresha ni ukuvuga ngo ibi byose dusoma hano mu byahishuwe byarangije gusohora mu kanya gatoya nkako guhumbya umwami Yesu aramanuka yime ingoma twime imyaka 1000 muri Yerusalemu nkuko biri mu byahishuwe igice cy'20 ubu rero hari amadini menshi yayobye cyangwa se abakristo benshi bayobye bagitegereje uyu mubare 666 aya madini ategereje uyu mubare 666 aya madini yarayobye aba bakristo bagitegereje uyu mubare 666 aba bakristo bagitegereje mubare barayobye uyu mubare twarangije kuwakira uyu mubare turawufite uyu mubare turawukoresha aho no kuvuga ngo uyu mubare rero byarangije gusohora uyu mubare ibyawo byarasohoye no kuvuga ngo icyo dutegereje ni ubwami bwa Yesu kandi ubu bwami bwa Yesu burimo kumanuka ari bwa bwami Daniyeli yabonye mu gice cya kabiri ngo nabonye ibuye rimanuka rigasenya igishushanyo cya Nebukadinezari kigahinduka umuyonga icyo gishushanyo cyamara guhinduka umuyonga ngo rya buye rigakura rigakwira isi ngo kandi iryo buye ryakuze rigakwira isi n'ubwa bwa Yesu Kristo bugiye gutegeka iteka ryose kandi ni ubwami bw'amahoro yego ibi bintu birasobanutse urumva kubera ko umuntu udafite uyu mubare ntiyemerewe kugurisha udafite uyu mubare 100 ni ukuvuga ngo nta muntu numwe wemerewe kugura kugurisha gutunda kujya mu mahanga kugiburayi mu mastade mu mashuri cyangwa se mu masoko cyangwa se ahantu habereye ibirori ikeretse umuntu ufite uyu mubare 666 ni ukuvuga ngo uyu mubare utawufite ntago yemerewe kujya nta hantu yemerewe kujya na n'ikintu yemerewe gukora ikeretse umuntu wese ufite uyu mubare 666 Ya miti yabonetse kuva muri Nigeria iyi miti wayisangana mu mujyi wa Kigali tubafitiye umuti uvura kanseri na diabete umuti w'amavangingo ducimye ku badamu tuvura ubugumba n'uburemba umuti w'ubucuruzi umuti w'urukundo umuti ugaruye ibyibwe dutanga uruhereko umuti wo gutera akabariro ku bagabo tubafitiye umuti ukuza igitsina dutanga umuti ugahurwa kwikinisha tubafitiye umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga tubafitiye umuti usiga ku gitsina kikaba kinini tuvura amarozi y'amoko yose amaryano amategano n'amahuherano twatanze promosiyo ku mafaranga 10,000 gusa gisuzumiro ugacyura n'umuti nimero zacu ni 079 55 76 31 cyangwa se 073 98 18 48 cyangwa se 073 52 11 96 9.